Kubaha amabwiriza, ababwira ati: "Ahangaha nta kintu cyitwa kurenga umurongo." Hasi baravuga ati: "Yego, yego, yego, byose yego," ko ntacyo ufite cyo guhakana. Noneho umuzamu uba ujemo gutya, aba afite igitutu. Afite igitutu, kuko ni ukuvuga ngo ntiwakinnye match, usimbuwe, ujyanywe no kugira ngo Ubwo pasi ararigumamo, turebe rero Pass ugiye kumutera Ruboneka wa mbere. Bosco. Ruboneka. Penaliti itinyura bagenzi be rero yifashwe na Ruboneka Bosco, Toto wa Gatsibo, hapo hapo Gatsibo kabisa. Ruboneka Jean Bosco fata penaliti ya mbere. Ruboneka Bosco arebana na pasi. Ruboneka Bosco, Ruboneka Bosco, reka turebe, aritonda, areba izamu neza, ndani! Penaliti ya mbere ikipe ya APR irinjira neza cyane. Ruboneka Bosco ashima Imana ati: "Imana urakoze cyane." Mugaragu, penaliti ateye neza kabisa. Penaliti ateye neza, abaza pasi yasambwa ati ufati bazaza, nabaza ati Shemonik contre pied. Penaliti nziza, penaliti ya mbere, penaliti itinyura bagenzi be. Ani Elijah ahanganye na Ishimwe Pierre Mario. Hani Elijah sasa, penaliti ya mbere ikipe ya Polisi. Ani Elijah ahanganye na Tiger ya Mario. Reka turebe, Ani Elijah, ndani! Pierre Mario arayikurikira, asa nkaho yabonaga ko Ani Elijah agiye kwitera nyuma yo gutishamo gakeya, ariko umupira ntiyabasha kuwukora kubera ko yazamutseho gatoya cyane, nka metero nk'eshanu, umupira uramucika. Igitego cya mbere ubwo ni penaliti 1-1 ku ruhande rw'ikipe ya Polisi, basubiza neza. Kuriya gufrena kwa Ani Elijah gutumye Ishimwe Pierre Mario agiramo hesitation, kuko urabona ko already yari amaze no gusohoka. Cyane, yamaze Ni ukuvuga ngo gusohoka. Yafrennye, Ishimwe Pierre Mario already yamaze no gutera n'intambwe. Kuriya kugiramo hesitation rero bikaba aribyo bitumye navuga ko penalty banza. Byiringiro Jean Gilbert eke Kagege. Kagege yaba azi kuzitera nka grand frère. Reka turebe ahangaha, buri mukinnyi wese aba yiyaminiye, avuga ati: "Ndatera iyi n'iyi." Gilbert irahanganye na pasi, ese arayiterekamo? Reka turebe, tera intambwe, arishyushya gake gakeya, ndani! Uvuati nka grand frère we nuko azitera rwose. Byiringiro Jean Gilbert eke Kagege akubita contre pied Niyongira Patience, contre pied ya kabiri. Penalty ebyiri za mbere za APR navuga ko zitewe neza cyane. Pasi bamubaza: "Turajya hehe?" Byiringiro Rage. Niwe ugiye gutera penaliti ya kabiri. Uwitwa Ruboneka arimo aramubwira. Arimo aramubwira: "Tujye hepfo." Arimo aramwereka ahantu Si we agomba yamubwiraga? Yamubwiraga ngo aze kugwa ibumoso bwe. Ibumoso Ubwo bwe. bikaba iburyo bwa Rage. Bwa Rage, uwajye hepfo. Ni ukuvuga ngo iburyo bwa Rage bukaba ibumoso Ibumoso bwa Pierre. Bwa Pierre. Ka turebe ko yaba yumvisha inama za Ruboneka, kubera ko baraziranye. Niho yayiteye se? Wapi! Oya, yayiteyemo hagati. Penalty nziza, ni ukuvuga ngo hamwe uvuga uti: "Reka nyishyiremo hagati na hagati, ariko nyizamure." Penalty nziza. Penaliti 2-2, hano arayiteye kabisa, kuyifata byagorana. Ubwo APR iheruka kugitwara kuri penaliti yari yatsinze Polisi 2-4. Nigena Clement. Abakinnyi nabakubwira, nanjye nakekaga ni uku kabisa. Clement agomba kuba ari mu Technicien bantu Mukale. Yagomba kuba ari mu bantu bagomba gutera penaliti. Technicien Mukale. Ese Nigena Clement araza gukora nk'ibyo bagenzi be bamaze gukora? Pasi, icyizere cyose niwe bagihanze. Wabona amukubise panenka. Nk'iya Brahim Diaz. Nigena Clement ukuntu ari umutekinisiye, agira n'utuntu twa freestyle, abona amukubise Iyo panenka. mikino ntabwo wayizana uyu munsi. Reka turebe, ndani! Contre pied nziza cyane, amaze kurya contre pied eshatu. Ebana, uwitwa Niyongira Patience ari muri chez Monique, chez Monique, chez Monique. Niyongira Patience yaje, ariko ebana zose ni chez Monique, chez Monique. Polisi, umuntu mbonye ugiye kuyitera mfite impungenge. Azi kuzitera. Ariko ubwo mperuka kumubona yayishyize hanze. Noneho agiye no kuyitera ikipe yahozemo. Ndayishimiye Dieudonné alias Nzota. Penaliti eshatu. Iyo utangiye gutereka umupira rero umeze nk'uwutsinagira, uwugoronzora. Tayamurura gusa. Oya, hariya muri bo watangiye kugiramo ubwoba. Tayamura, ariko asanzwe azitera. Wabibonye, ashyizemo intambwe ebyiri. Icyo bita sens unique. Yigarure, yigarure. Ebana, kubise contre-pied. Umuntu witwa Dieudonné, ahubwo mwitondere. Dauda Yusufu, Dauda Yusufu niwe ugiye gutera. Dieudonné Zota, urabona ko n'abakinnyi barimo baraseka. Aya bro. Iriya penalty aramusuzuguye. Ararenze cyane. Aya aramusuzuguye. Sinari rwese ko azi gutera penalty. Zotanga azi gutera penalty. Katurebe Dauda Ntabwo Yusufu. nzongera kumwibeshyaho. Intambwe imwe, bro. Dauda Yusufu rero aranganye na Pasi. Ese Pasi ko nta niyakurikira? Ese hano naho aravuga ati: "Je vais chez Monique"? Turebe Dauda. Pasi ahita abyerekana uburyo agiye azi gukuramo penaliti. Kuko aragiye asiga amaguru. Nava ko buriya nibwo buhanga bw'abazamu, uragenda ariko ukavuga ati amaguru ashobora kuza gukora. Iya nyuma iraterwa na Zidane, ya gatanu tu iyi bayihaye Christie, kipe kuri penaliti. Ariko iyi penalty ya Dauda Yusufu, ni ukuvuga ngo iyo utera hagati ntabwo ari ngombwa ngo we, ni ukuvuga ngo uzamura ku buryo amaguru ye atahagera. Iyo ushyize baro hagati, uzamura ku buryo amaguru ye atahagera. Vice capitaine arimanukira, vice capitaine arimanukira, ariko niba hari igihe noneho imitima iba itangiye gutera ku bafana bose, ari utsinda ari utsindwa, bose ubu ngubu noneho imitima iyo yahagaze. Ufashe penalty ikurikira iyo umuzamu amaze gusevinga, nabwo noneho igitutu kiriyongera. Ubwabyo penalty zitera igitutu, ariko iyo ugiye gutera penalty noneho uzi ko ari penalty ijyanisha mu ntsinzi, nayo haba harimo pressure. Reka turebe rero niba Shimwe Pierre Mario kuri Christian ashobora kwigaragaza. Ka turebe Christian nawe umenyereye kuzitera, ndanayiterekamo. Penaliti 4 kuri 3, mutaramu ati turayisoje, turayisoje, bishima cyane. Penaliti Uwitwa Pierre Mamadou Sy. yayikurikiye ariko biranga. Mamadou Sy. Mamadou Sy najyaga mbona azi kuzitera. Ashobora gutuma Polisi idatera iya Iyi gatanu. nta irata, turahita twita. Karaba kabaye, turahita tuzinga page y'irushanwa ry'Intwari ya 2026. Yaba yishyuye kuko nayo yayikubise 4 kuri 2 Mamadou Sy, ariko niyo urumva APR yayitsinda. Yamaze kugeza eshatu. Urumva Mamadou Sy yayirase, baba bagejeje kuri 4 kuri 3. Bano Ariko niyo nayitsinda, Polisi igatsinda iya gatanu, nabwo turafunga igikombe kibona nyiracyo. Mamadou Sy asanganye na Pasi. Mamadou Sy, attention, neza cyane. Penalty nziza, contre-pied, chez Monique, ya kane. Ariko niyo wakuramo imwe, burya uzi ko iba ifite agaciro. Chez Monique, ya kane kuri Wabibonye ibyo nakubwiraga? Nyongera Patience. Yazidi niwe utereye ya gatanu. Yazidi niwe ku giceri cye. Mwenye mari. Mwenye mari. Mushoramari. We aramubwira ati muzitere neza, ngiye munsi ya gatanu, kandi ukabaganira. Umushoramari. Bamwita Umukamikazi. Noneho ahantu ngiye mwemerera afata icyemezo, abandi bose Umukamikazi. Akavuga ati njyewe bamwita Umukamikazi kabisa. Amwita Yazidi Sabimana, umwe mu bakinnyi beza twagize rwose bakiri mu kibuga. Umukamikazi. Arayifatira Zidane, reka turebe, ararebana hariya na Pierre Mario. Zidane terekamo umupira, ukubita ipoto, uragaruka ya ba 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 ba! Polisi buri gikombe ku munota wa nyuma, byari byarangiye. Zidane atera penaliti yariya, iragenda ikubita umutambiko, umupira uragaruka. Ubu turongeye tugiye mu nyongezo, 1-1. Sasa Zidane twahoze dushimangiza ko ari umwe mu bakinnyi batajya barata penaliti, niwe ubibakoze nyine, niko bigenda, yari yateye penaliti nziza. Director atatwereka kwa APR kuko bari babo. Pierre yari yaryamye yanasinziriye. Zidane. Ariko icyo bita amapoto ni ibiti bitatu, iyo bigukundiye biragukundira. Iyo byanze biranga, Zidane aya mateka azayabwira abana nibadatwara iki gikombe. Aza yavuga ati: "Mu bintu byambabaje ni ukurata penaliti imbere ya fande, igikombe nkakibura ari njye muntu bari batezeho amakiriro." Togimeri aje bamusunika. Aha ibintu biteye ubwoba. Hari habuze uyifata. 1-1 niho biba bikomereye. Ubundi ubutwari wari ugufata ziriya muri eshanu, 1-1. Reka turebe Togimel na pasi ayikuramo. Pasi, Wabonye penalty aje bamuforosa. Togimel ntabwo yashaka gutera penalty. Ntabwo ashaka gutera penaliti. APR Aje kuko nuvuga ngo habuze uyitamo. Sha, pasi ni ibindi bintu. Sinakubwiye, aje bamuforosa. Umuntu witwa Jabiri ateye ubwoba kubaza. Bayihaye Ekson. Reka turebe rero niba ari buce impaka. Ariko pasi Zidane amugurire, kuko atumye ubu ngubu icyo bita ubwoba bwose yari afite bushira. Togimel urabona ko sha sinzi pe kuki bamuhatirije. Amahirwe rero aza rimwe mu buzima, Mutarama, ibyo urabyemera? Polisi yaguhaye chance yo kugaruka, ariko ubwa kabiri ntibikunda. Polisi rero mu nyongezo baritegura. Ekson hariya arayamurura, arayamurura, arayamurura! Ewe ga Ekson, ewe ga Ekson! Uriya mupira abakora isuku kugira ngo bashobora kuzawubona ejo kuwa mbere. Abari inyuma Yamuruye. rwose, abari inyuma bashobora kuba batarabona baro aho igarukira. Barayitera, iragenda, irenga ku gicumbi cy'Intwari, irakomeza, iragenda, igera Kimironko, bari iracyagenda, ishobora no kugenda ikagera mu nganda hejuru iyo ngiyo. Ekson ibintu akoze nawe ntabwo abyumva. APR baracyikoresha akanama, bahisemo kuyiha kapiteni Claude, bati: "Dutabare, wabonana n'ubundi amahirwe ya kabiri tubonye birangiye tuyabyaje umusaruro." Amahirwe aza rimwe mu buzima, ariko mbonye aza na kabiri mu buzima. Sha, APR ahangaha igikombe igomba kukimanika. Polisi yahawe ibishoboka byose ngo itware igikombe, irinanirwa. Na APR kugira ngo igiterure. Niyo mugabo Claude kapitene ararebana na pasi, umaze gukuramo penaliti ebyiri, ayiterekamo neza cyane, arabwira ati: "Mutuze, mutuze, mutuze, mushyire agapira hasi, mutuze, mushyire agapira hasi." Muri VIP hari abantu barimo, ariko Mario nta penaliti arakoraho. Nta yarakoraho. Kirongozi. Amwita Richard Kirongozi, Richard Kirongozi Bazombo ayirata, APR iterura igikombe. Richard Kirongozi atereka baro hariya, mbona n'ubwoba bwinshi. Richard Kirongozi, ndani, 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 ndani hariya, penaliti yayiteretsemo, turacyakomeza. Rwabuze gica. Watara Yunusu sasa agomba kuza akigaragaza. Ibintu byaryoshye cyane. Rwabuze gica. Ibintu bimeze neza, abantu badafana ayo makipe bameze neza, barimo Penaliti barenjoyinga. 7. Barimo barenjoyinga. Amaze guterwa penaliti zigera kuri 7. Tugeze ku 8. Tugeze ku ya 8, amakipe yombi amaze guhusha ebyiri. Cyo mukundira utuntu twose uba ufite aho ngaho imibare. Twagiye Yunusu Watara, bari bayikuyemo. Ariko yayiteretsemo. We yavuze ati: "Ndareba angle imwe, ariko mashyira ishoti." Ishoti riremereye. Ni ukuvuga ngo iyo uzi ko udafitemo nta n'ubundi bantu, uvuga ngo iyo wafashe icyemezo, uretse ko buriya Olivier, icyemezo akenshi hari ubwo umuntu agihindura ageze ku mupira. Iyo ugenda uvuga uti: "Penaliti ishobora kuyitera ahangaha." Iyo Ariko igihindura akenshi hari igihe bihita oya byuma. Da, ni ukuvuga ngo erega hari igihe, ni ukuvuga ngo wowe iyo uhagurutse ugiye gutera penaliti, ari igihe ugera kuri baro ugahita uhindura igitekerezo. Musore wa Kicukiro aradukunda hariya, Simeo, musore wa hariya Kicukiro ayirata. Turebe Simiyoni rero. Ayirata dutaha. Taleb uko mbona yihebye, Taleb isaha ye irabara. Udahagarara. Simiyoni, reka turebe rero niba Simeo nawe yarazi kuzitera. Attention, reka turebe Simeo ndani. Uwitwa Ishimwe Pierre Mario kuri izi penalty zose nta naragira reaction. Ati: "Ndacyabumva ko mudasakuza." Umusore wa Kicukiro. Tugeze ku ya cyenda. Reba bukanya, ariko bongere batwereke kwa APR. APR habuze ufata icyemezo. Barimo bara dore umusifuzi ari kuvuga ati: "Genda." Umusifuzi ari kuvuga ati: "Ko mutagenda?" Watara bari guhindukira, Watara yanze kuyitera we. Yanze. Batwereke kwa APR. Watara bari kumubwira ati: "Wagiye gutera penaliti." Sekiganda araje, Sekiganda. Agiye bamusunika, banamwinginga, bavuga ati: "Tubabarire basi." Reba, reba, babonye ko umutoza yamubwiye ati: "Tujye hepfo." Sekiganda arayitera hepfo. Abafande hariya rwose muri tribune barimo baraganira bati: "Izi penaliti ziteye ubwoba." Ati: "Icyo bita penaliti ni ibindi bindi." Ronald Sekiganda tereka umupira hariya. Ronald Sekiganda tereka umupira n'ubwoba bwinshi mbona afite hariya. Abafana n'abakinnyi ba APR ntabwo imitima iri mu gitereko. Ronald Sekiganda bayikuramo mu buryo bworoshye cyane. Ronald Sekiganda yabaye ati: "Ntabwo nshaka kuyitera." Itara Polisi nitagitwara, bayihaye nde? Chimeze, Chimeze. Ronald Sekiganda yari afite ubwoba bwo kuyitera. None Uwatara we bashatse no bamubwira ati: "Genda." Aravuga ati: "Wapi." Ni ukuvuga ngo Watara we Igikombe Polisi iragitwara. Watara we yabyanze, aravuga ati: "Mpaka ngezweho nibwo ndi bugende." Watara bati: "Kereka nimugera N'ubu ku ngubu ya 10." Bakomeje atavuga ati: "Na Pierre natera, njye natera iya nyuma," kuko we yanze kuva ahari. Ja kiragiye mta, kiragiye ahangaha. APR bihangane. Reka turebe ndani. Police Football Club, Champions of Heroes Tournament 2026. David Chimeze atereka.